nitwa Kwizera Janvier bakunda kwita Rihunga umuzamu w'ikipe ya Bugesera FC. Iyo nshaka amakuru meza kandi agezweho ya siporo soma Half Time akadomo rwa. Ushobora kuba ukunda amakuru y'imikino agezweho ushobora kuyasanga kuri Half Time akadomo rwa. Yes, ni Half Time akadomo rwa ndetse kuri YouTube ndetse no kuri website. Turi kumwe na Ndikumana Vodo mukinnyi wa Heroes. Ndikumana Vodo mukuru. Ni meza cyane ndashimira Imana. Abantu bamaze iminsi batakubona cyangwa se bakeneye kumenya ahantu birereye ubu wabwira kuri. Bawagewe muri ekipe ya Heroes ya Neon Ndibu. Twaduheruka uri mu Magaju turakuburaho gato none uri muri Heroes wasinye amasezerano ameze gute donc wasinye imyaka ingana gute? Bo apres yo ku Magaju naje muri Heroes muri returu nasinye returu gusa. Kuvuga returu nirangira ushobora kongera cyangwa ufite gahunda wenda? Ma kongera sinzi bafite izindi gahunda mba ndimo nashize kuba ndi hano tu kubera kugarda forme apres ya championat ufite ibindi nzakora. By'umupira? Yego. Bodo hari abantu wenda batibuka amakipe wanyuzemo kuko ni menshi Eh na chama kipe menshi mbona natangiye kina muna muri Mukura. Gwari muryari. De demin. Set demin wite gucho. Eh njya muri Sigali 2013. Va muri Sigali njya muri Enspor. Va muri Enspor. Njya muri Intercell. Ah Intercell kona kinyi ari retour. Va muri Intercell njya muri Marine, muri pardon njya muri Espoir. Après espoir, amasezerano naraciye hagati njya muri Seychelles. Après Seychelles naragarutse njya mu Magaju. Après Magaju njya muri Congo. Ya nakinye mu ekipe to Mungano. Cap d'Awa. Mais après njya Tanzania muri ekipe to Mtibwa Sugar. Gereyo nsanga haba ikibazo cy'aba étranger bakinisha abana biwabo. Après mva muri Mtibwa Sugar njya i Dar es Salaam muri ekipe to African Lion. Ya après binza ntago byakunze kwenoje kusanga bafite ibazo by'amafaranga subira mu rugo kuri ba famiye. Yego y'umuntu akurikije umubare w'amakipe mu byo akinyemo ngo ni imyaka myinshi ukina no uracyakina tubwire wenda nk'ibanga wabwira nk'abantu wakoresheje kugira ngo wenda urambe mu kibuga ari abana bagutangiye nyuma gukina ariko wenda babihagaritse cyangwa byanze wowe ni iki cyatumye wenda kigufasha kuramba muri football? Mbo ok c'est bien kuba maze igihe kirekire nk'ina muri ekipe zose ntabwo nakinye mu ekipe nyinshi cyane imyaka myinshi. Iyo nakinye cyane ni Mukura na Ice Kigali ya Sigali nakinyemo nimba ari imyaka ine. Rayon Sports twasinye imyaka ibiri umwe baguze muri Ice Kigali n'undi mwaka. Habaye ikibazo kontra turayimena njya muri Intercell nabo nakinye retour. Na Espoir y'imyaka ibiri nakinye imyaka itanu nakinye amezi atandatu njya muri Seychelles. Nuko urebye ntabwo ari n'igihe kuko nakinye ndi mu mupira w'amaguru ndimo. Ariko gikuru buriya cya mbere ni discipline. Kumva ibyo wakubwiye n'igikuru cyane buriya ni gusenga umupira w'amaguru buriya cya mbere ni ugusenga cyane ukiyegereza Imana buriya niyo ikufungurira inzira zose kuretse ukareka n'abantu buriya abantu twebwe turi abantu basanzwe kiretse ariko Imana niyo gikuru cyane ubwo Imana uyisenze igufungurira inzira zo utari uzi ko yagufungurira. Hanyuma Bodo wenda umupira wumvikana ufite experience tubwire wenda nk'isomo wigiye mu mupira cyangwa se isomo ry'ubuzima cyo kwita isomo ry'ubuzima wenda ukamufite. Football ni akazi keza ariko gasaba umutima ukomeye gasaba umutima buriya nubona n'abatoza buriya bahura nabo n'ibibazo babura n'ibibazo cyane. Football buriya ari mu bintu byinshi ari gutsinda gutsindwa kunganya byose bibamo igikuru gusa kuba ufite umutima ukomeye ukamenya icyo ugiye gukora mu kibuga ukiyintego ikintu cyose kirashoboka muri football. Byanga bikunda wenda uza muri Heroes nk'umukinnyi mukuru wenda baravuga ngo tuzadufasha wenda kuba twava mu cyiciro cya mbere mu kanya tuganira n'umujyanama batubwira ati gahunda no kuba mu cya mbere urabona bishoboka? Ya nta kidashoboka mu mupira w'amaguru ikintu cyose kirashoboka ikintu cyose kirashoboka gikuru ni ugucika intege gusa ntucika intege ugafoka nk'izinga ku cyo ugiye gukora ikintu cyose kirashoboka ndazi ko Imana idufashije natwe tugashyira hamwe ari ekipe ari abakinnyi abatoza abayobozi twese tubari kikimwe ekipe irasigara mu cyiciro mbere ndazi ko Imana idufashije ekipe izasigara. Nk'umukinnyi urambye mu kibuga cyangwa se wagiye ukina imikino myinshi ikomeye uyu mukino wangaha mwarimu ufite mu biganza birarangira abana bararekura barabishyura bitari mwene ibyo mutahani wabonye Heroes yabuze ikintu umunsi kugira ngo wende yarwana kuri biriya bitego?
Musanzwe mu muzi kuko nubundi twagiye tumwakira mu bihe bitandukanye n'ahantu hatandukanye amakuru ki Kwizera watangira ndusuhuza cyangwa se usuhuza abafana b'umupira w'amaguru cyangwa se abakunzi bawe murakoze kuko wabivuze Kwizera Jean-Pierre benshi bazi nari wundi muzamu w'ekipe ya Bugesera FC urumwe mu bakinnyi abafana bakunda n'ugaruka hano muri Bugesera abafana bari bavuze bati nutagaruka biraba bibi bakwitege ryari uragaruka ryari mu kibuga wenda wabwira uti ndagaruka nongere mbashimishe aya ndaza vuba kuko nababwira yuko nyuma y'akaruhuko wenda kabonetse ka equipe nationale nyuma ku mukino wa mbere uzazanye nawe ukaruhuko uzanye mu kibuga kabisa ari cyo cyiza nabaye hanyuma ku mwabonye stade mwavuye ku bitaka bitaka n'uri ni ikibuga wowe nitwaragaho neza iyi stade yo yakiriye ute donc birugufasha iki kuri performance ni stade navuga nakiriye neza kuko nige nayo naragiye isenyi abantu baramamagara ngo kansereza akambwira se warwanye n'ikipe iri mu bitaka iri mu byondo none wubatse stade uragiye utangira kujya abansereza ngo nshobora kuba natinya itapi na wa mukinnyi umeze kuri ya navuga yuko rero ikibuga nacyo kiri mu bintu birimo biradufasha cyane kuko tubasha gukina umupira uko umutoza abyifuza urafite amapasi ikagenda ukora ibyo ushaka natwe nk'abanyezamu byaradufashije hari n'utuntu tutakoraga ariko kubera ikibuga dufite imyitozo yose turawukora ariko ngo abanyezamu tubwire ngo mutinya Rayon Sports na APR Rayon Sports na APR ahubwo ziriya nizo match navuga buri mukinnyi wese ajya gukina kuko ujya kwikina wumva ko n'ubundi ugiye kwikorera wowe ubwawe urakora ibikurimo wowe ubwawe umeze nk'umuntu uri ku isoko ibyo navuga Ni match na kugira ngo niba tugiye guhura ari muri 11 y'indi kipe ngiye kuvuga uti giye mfite ibibazo ukara rudasinzira ejo wundi wo mujama twarahuye tena yako ni ikigeragezo kuri ngewe Alex urutumare kipe ni ikigeragezo uretse ko uko kubw'amahirwe turakina uyu mutipe bita Chabarara wo nahurira nawe wose mani ikibazo gusa mu mandi ma ekipe Alex yigeze kubona no kuri kumwe n'umuntu bari ya kabiri cyangwa ya gatatu wa mutipe bana azi gutsinda ashobora kuba atazi gutsinda kuko ni inshuro twahuye zose nta yiteguye yansinze ariko iyo kugonzura byumva bana yaranyatatse pe kuva ari muri Sundays n'ejo wundi ari muri AS Kigali mu bantu bamaye akazi nta wundi wenda uvuga uti uyu nguyu nawe bantu bamutinya agiye wowe navuga ni uwo ndi ripongo ponko ni uwe sarupongo Hanyuma tugira ubutumwa ugenera abakunzi ba Bugesera ndetse n'abakunzi b'umupira w'amaguru muri rusange muri kino gihe turi mu bihe byo kwirinda coronavirus yageze no mu Rwanda mba hari ikigeragezo icyo nabwira abakunzi ba ekipe ya Bugesera FC n'abakunzi b'umupira w'amaguru muri rusange uko bakomeza kuba hafi y'amakipe yabo iki gihe iminsi tugezemo yaretu ni ibihe bigora cyane amakipe yo mu Rwanda ku kijyanye n'agafaranga cyane cyane aya ngaya amakipe y'uturere ni amakipe akunze kugorwa cyane muri bino bihe nasaba abakunzi rero b'aya makipe ko bayaba hafi ntibayateganye mu bihe barimo bari gutsinda bari gutsindwa bayabe hafi kandi mu bijyanye n'amafaranga nabo babe hafi amazi ku kibuga amakipe yatsinze bafasha ubuyobozi kubona ayo mapurime bizabafasha kugira ngo babashe kurangiza shampiyona neza ngaho tubwire gira wenda nk'ubutumwa uduha ku bijyanye na no kurwanya iyi coronavirus ni cyo kibazo umuntu twashaka kubaza muri kuyirinda mute nk'abakinnyi kuyirinda nk'abakinnyi ibintu byarahindutse ntabwo ntitugisuhuzanya no gusenga ntitugisenga dufatanya amaboko nk'uko twabikoraga gusa icyo navuga bakomeze bubahirize ibyo babasaba byose kuko ni ukurinda ubuzima bw'abanyarwanda n'abatuye isi muri rusange kuko iki cy'ubuzima ndimo ndumva ari ikintu gifite imbaraga zirenze kitoroshye bakomeze rero kubahiriza ibyo basabwa kuko ni ubuzima bwabo bari kurinda biraza kudufasha
kugerageza kukirinda nk'uko nyine tukomeza kumutwa ibyo bamusaba. Reka tugushimire.